Nyamara uyu mwaka utangiye ari imiriro, mbabwiye. Ku mugoroba washize nibwo hagaragaye umuhanzi Shemi ari kumwe na Bruce Melody, aho Bruce Melody yarangije gukora igitaramo cye, bavuga, sinzi ibyo bavuganaga, gusa Shemi we yaciye inyuma agaragaza ko ashobora kuba yavuganaga nawe ku bintu bya collabo, gusa babanje kugaragara babyinana, banza urebe. Bamaze kubyinana iyi video, nyuma biza kugaragara Shemi yauploadinga cyangwa se ashyira kuri story ya Instagram amagambo avuga neza Bruce Melody, nk'aho aca amarenga ko bashobora kuba bagiye gukorana indirimbo. Ese koko wowe ugaragaje uko ubyumva, urabona Bruce Melody azakorana na Shemi, cyangwa wenda kwari ukwishimisha bari gufanana gusa bagira ngo batwike imbuga kugira batwemeze ko ari ibya hatari? Tubwire uko ubyumva muri comment. Turabona bazakorana cyangwa bishimishaga gusa biri aho? Ndagukunda cyane, kanda follow dukomeze kubana buri munsi mu nkuru mbaha cyangwa se story mbaha n'amakuru mbaha, tujye dukomeza kubanamo buri munsi.